Ndagusuhuje aho waba uherereye hose kandi nguhaye ikaze ku nkuru y'uyu munsi. Nawe mushyashya nguhaye ikaze ku murongo wacu, ndagusaba ngo ukande subscribe ndetse ukande no kunzogera kugira ngo ujye ubasha kubona ubutumwa bugufi igihe cyose ushyizeho iyindi nkuru. Uyu munsi rero nakuzana story nziza cyane kandi story ifite inyigisho ikomeye cyane. Ngiye kuguha story y'umwana w'umukobwa witwa Dampera. Uyu mwana w'umukobwa akaba ari wo mu gace ka Katutura. Uyu mwana w'umukobwa abantu bose bari bamuziho kuba yorora inkoko ndetse bakundaga kumwita ngo ni chicken girl. Uyu mukobwa rero afite umukunzi witwa Lucas, bari bamaze igihe badetingana igihe kingana n'imyaka 3. Uyu musore Lucas yari umusore w'umu-engineer. Uyu musore yari afite mama witwaga Hilda ndetse akaba ari we muhungu wenyine yari afite. Ahangaha rero uyu musore yari afite mushiki we nawe witwaga Turina. Uyu mwana w'umukobwa akaba yarigaga muri university, akaba yarigaga muri Namibia. Mu by'ukuri kuva Lucas yahura n'uyu mukobwa bari barahuriye mu rusengero. Ahangaha yakomeje kumukunda cyane ndetse akomeza kumutreatinga neza, akomeza kumwereka urukundo rudasanzwe. Uyu musore ntabwo yigeze yita kuba uno mukobwa yaraturukaga mu muryango ukennye cyangwa se ngo abe adafite inzara nziza nk'abandi, adafite imisatsi myiza ihenze nk'abandi. Ibi byose uyu musore ntabwo yabirebaga, ahubwo yarakomeje aramukunda ndetse akamwereka yuko amuha agaciro kenshi cyane. Nuko umunsi umwe ari ku cyumweru, ubwo bari bamaze kurya mu karesitora bari batembereyemo, Lucas yaje gupfukama, arangije akuramo impeta, arangije aramubwira ati Dampera, will you marry me? Abantu bose bari aho ngaho bose bahise batangira gukoma mu mashyi, barascreaminga. Dampera yaje kurira, arangije aramubwira ati yego ndabyemeye. Muri icyo cyumweru cyose uyu mukobwa arishimye cyane. Ubwo yabaga ari kugaburira za nkoko ze, ari kuzikorera amasuku, yabaga ari kubyina yishimye cyane, yumvaga yishimye cyane, yumvaga anezerewe cyane ndetse na mama we byaramushimishije cyane. Mu by'ukuri yari afite umushuti witwaga Selma, nawe yatangiye kumubwira ati reka nitegure, tugomba kujya mu bukwe bwawe. Nuko ubwo Lucas yaramubwiye ati igihe kirageze kugira ngo nkujyane mu rugo iwacu ujye kukwerekana. Dampera yahise yumva yishimye cyane ndetse abifata nk'ibintu biri seriye. Yatangiye kubaza abantu bakuru, aravuga ati se niyihe gift, niyihe mpano nshobora kujyana nkashyira amabukwe. Ntabwo mu by'ukuri uyu mukobwa ashaka gukora ibintu binini cyane, ariko nanone ntabwo yashaka kugaragara nk'umuntu muto cyane cyangwa muto cyane imbere ya nyirabukwe. Umukobwa rero yagiye mu isoko, agura amafi yumye, agura amafu, agura ibintu byinshi cyane byo mu gikoni ndetse amugurira perfume, amugura ndetse n'ingofero nziza cyane nshyashya mu mutwe. Nuko arangije arabipakinga neza cyane ndetse arangije amugurira n'agakadi yandikamo amagambo meza cyane. Nuko uwo munsi ubwo barimo berekeza mu rugo iwabo wa Lucas, akomeje kuganira na sheri we, ariko ubona yuko afite isoni. Atangiye kumubaza ati se urabona nsa gute? Ese mama wawe urabona ari bunkunde? Ariko umusore Lucas yasekagamo akamubwira ati relax, humura, umeze neza nta kibazo. Ndetse yakomeza kumubaza ati se Lina mushiki wawe araba ari mu rugo? Uwo musore akamubwira ati humura, umeze neza nta kibazo, ntagomba kwivuna cyane gukora ibintu byinshi birenze. Ariko ubwo bari binjiye mu nzu, ahangaha buri kimwe cyose yasigaye gihinduka. Nyirabukwe yari yicaye ahangaha ameze nk'aho ari igisitati. Turina yari yicaye aho hafi nawe afite kuteri mu matwi ari kumva umuziki. Nuko Dampera yarinjiye, arangije arabasuhuza ndetse abahereza gift yarabazaniye, arangije araseka nk'umuntu ubishimiye. Ariko uko bamushubije byari ibintu bibi cyane. Wa mukecuru ntabwo yigeze anaseka, nta nubwo yigeze amwereka ko amwishimiye, ahubwo yaramubajije, aramubaza ngo wakuyeho amafaranga yo kugura ibyo bintu? Ni amafaranga y'umuhungu wanjye wakoresheje? Nuko muri ako kanya Dampera yahise aseka. Ahangaha yasetse mu by'ukuri n'isoni, aramubwira ati mama, mfite aka business gatoya norora inkoko, aho ngaho niho nakuye amafaranga. Nuko uyu mugore arangije areba ku ruhande asa nkaho atabyemeye. Wa mushiki we Lina nta nubwo yigeze amusuhuza, ahubwo hashize akanya gato yarangije arahaguruka, arangije ajya mu gikoni. Ubwo rero yaragarutse avuye mu gikoni, nta nubwo yigeze ahereza wa mu girlfriend wa musaza we byibuze icyo kunywa. Ahangaha rero buri umwe wese yakomeza acecetse, ariko Lucas atangira kubibona, atangira kwijijisha, atangira kumubaza utubazo dusekeje, asa nkaho agira ngo ajijishe bitagaragara nabi. Ariko mu by'ukuri ahangaha byagaragaraga yuko ibintu bitagenda neza. Mu by'ukuri aba bantu byagaragaraga yuko batakunze umwana w'umukobwa. Nuko ubwo rero Lucas yaramutahanye mu rugo bahavuye. Nuko arangije amubaza ati se Lucas,
ni ukubera iki mama wawe ndetse na mushiki wawe bagaragaje nk'aho batanshaka? Nuko Lucas arangije aramwitegereza azunguza umutwe aramubwira ati no sheri nta kibazo. Aramubwira ati mama wanjye buri gihe abonye abantu bashyashya amera kuriya, ntutekereze ibintu byinshi cyane. Nuko muri iryo joro Ndapera ubwo yaratekereje mushuti we ibyamubayeho, Selma yahise azunguza umutwe aramubwira ati mushuti yanjye, nimba ugiye gushyingirwa mu muryango wakweretse kutagukunda ku munsi wa mbere, wakagombye kwitegura. Ugomba kumenya nimba umugabo wawe abumvira cyane cyangwa se ari mu ruhande rwabo, uzarwana intambaro nyinshi cyane. Uyu mukobwa rero ntabwo yatekereje ibintu byinshi cyane, yumvaga mu by'ukuri Lucas amukunda cyane kandi ikintu yumvaga ashyize imbere ni urukundo. Ariko muri we nanone hari irindi jwi yumvaga muri we rikamubwira riti ntabwo bagushaka bari abantu, ndabizi neza bazakubabaza. Ndagushimiye rero kuba wampaye aka kanya kawe ukabashije kumva iyi nkuru ntoya naguteguriye, cyangwa se nakwita resume cyangwa se nakwita summary, ariko nkumenyesha yuko ushobora kujya hano muri comment ya mbere urasangamo link na pinnings, ukande kuri iyo link. Numara gukanda kuri iyo link irahita ikwerekeza ahantu uri bugende ukareba inkuru yose kuva ku itangira kugera ku iherezo. Wakoze rero guhitamo Behind the Words Show. Nawe utaha. Ciao ciao. God bless you.